Filime nyarwanda ku rundi rwego. Ubu ari ngombwa ko ugenda ubwira abantu bose ko wantereye inda? John M250 ikaba ibazaniye filime nziza cyane y'uruhererekane, Kwihorera. Ni filime irimo abakinnyi b'ibyamamare mwakunze muri benshi. Urugo rumeze uko nguko, muryoshye gutya, mufite n'umwana. Ibyishimo by'umuryango ni urubyaro, ariko umuryango wa Ben na Jojo ntabwo babashije kubona umwana. Wowe iyo ubona utekereza, ubona njyewe ntabishaka. Jojo kubera guhoza umugabo we ku nkeke, umugabo we yitabaje murumuna we nyuma y'igihe kirekire bari baramwirukanye mu rugo. Ben, we nyizera, ntaribi kabisa. Njyewe gahunda ni uko ushaka kumfasha nkabona umwana. Wumva intero yiwe. Ntiwibagirwe ko buriya umuntu ugarutse aho yakomerekeye, it's time for revenge. Nyuma y'aho Ben yifashije murumuna we kugira ngo abone umwana, ibyo yatekerezaga nk'ibyishimo dore ngo bimubereye umwijima. Uri mugabo utabyara ushobora gusanga anabikora nabi mu buriri. Uzi impamvu n'uriya mwana atari uwawe se? You signed those freaking papers, waragurishije, warishyuwe. Ariko amaraso aracyari ingewe. Christian, Christian, ndakubaha nka murumuna w'umugabo wanjye byonyine. Basi ngenda gusuzugura. Byonyine, ariko ibindi birenze ibyo bigendera kure. Agasuzuguro ka murumuna wa Ben kari gutuma Jojo abaho yihebye. Igeragezo cy'akagahungu kaje muri iyi nzu, noneho ndakora dufite ibanga ntagomba kubwira bene nako, none niko banza ninde? Sinfite ubushobozi bwo guhakanira bene, sinfite ubushobozi bwo kubakora. Christian, Christian, Christian! Yewe, Ben nawe washakaga umwana ubu ntagikeneye umwana, dore uko ari guhoza umugore we ku nkeke ngo nakuremo inda y'amezi 6. Ese Jojo arayikuramo? Eba, ntabwo nari nzi ko nzongera kugaruka muri uru rugo kabisa. Naho si ubu gashoza ntambara Christian ngo ni murumuna wa Ben, ibyiwe birarangira bite? Amatsiko rero urayamarwa na seri iri guca kuri channel ya John M250. Ni buri wa kabiri, uwa gatanu ndetse no ku cyumweru. Link rero wayisanga muri comment section y'iyi filime ugiye kureba. Wibuke kudusigira igitekerezo. Ibindi birenze ibyo bigendera kure. Gutekereza nko kuburira ifato, urangiza ugaseka mbabaye. Ntabwo nsetse, ahubwo mba ntekereza nkavuga ati: "Se ni weho, ni undi muntu baba barampinduriye?" Chéri, ntabwo uyu ari weho nzi, nkeneye weho wa kera. Ninkubabaza uzabyihanganire, ariko ndagusezeranya ko nzakubabaza, ibyo ni isezerano, kubera ko nawe nta kintu umariye muri ubu buzima, nta na kimwe, nta na kimwe, nta na kimwe. Ah, fiston, cya cyane cyo kiba gikomanga. Ah, eh? Aha, injira, nsanga ari fiston, ndamwica. Babe, ndi cyane. Surprise! Oh, mbega keza! Mwah. Mwah. Babe. Mwah. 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 Ah, have a seat. Thank you, Dad. Usaba ninde? Reba, ntabwo dushobora gukomeza kuganira ikiganza twariho imbere y'umushyitsi, ahubwo kandi niba nta n'icyo bigutwaye, ngira ngo ibyiza ni uko waduha umwanya tukaganira, twari dufitanye gahunda yo kuganira. Ushobora kumbwira uyu muntu uwo ari we? None se wowe ushobora kunyubaha warangiza ukigera mu cyumba, ko nkeneye kuganira n'umushyitsi? Ntusubirishemo amagambo menshi, urakoze. Cyusa. Wegere Imana cyane, utazinjirirwa na Satani igatuma usenya. Bakunzi b'inzira y'umusaruro, bashuje muhereye hose, maje ko n'akango bita Cyusa akomeje kugenda ababaza Iribagiza, ndetse Cyusa akomeje kuba yagira imyitwarire idasanzwe imbere ya Iribagiza. Ese none bigiye kuba byagira bite? Ari benshi mubabajwe n'uburyo Cyusa ari kwitwara, ndetse mubonye ko ango bita Cyusa atangiye kuba yakwereka Iribagiza yuko asigaye amuca inyuma. Ese none bigiye kuba byagira bite? Kango bita Iribagiza agize agahinda, ndetse Iribagiza ababajwe n'uburyo Cyusa ari kugenda amwitwara muri ino minsi. Ese none biraza kuba byagenda bite? Nimba ariko kubabajwe n'uburyo Cyusa ari kwitwara, ndetse nimba ariko ko imyitwarire ya Cyusa yakubabaje, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubasha kuba wambwira kugira ngo twereke ko nawe wifuza yuko Cyusa yahinduka, kandi wifuza yuko Cyusa ibyo arimo byose yabireka, cyane ko umaze kubona akangu bita Cyusa amaze kuba yazana inshoreke, ndetse Iribagiza nawe akabyumva yuko Cyusa asigaye amuca inyuma. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ari benshi musigaye amatsiko, ndetse ari benshi musigaye mubaza ukuntu bigiye kuba byagenda, ndetse ahangaha ari benshi musigaye mubabajwe n'uburyo Cyusa ari kwitwara, ndetse benshi mubabajwe n'imyitwarire ya Cyusa. Niba kuko wababajwe n'imyitwarire ya Cyusa, ndetse ukaba wababajwe n'uburyo Cyusa ari kwitwara muri ino minsi, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe umubwira kugira ngo utwereke ko nawe wifuza yuko Cyusa yinuka, ndetse Cyusa ibyo arimo byose yabireka. Ese noneho biraza kuba byagira bite? Kanga ibintu bigiye kuba byagera no kuri filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane cyane, cyane yuko ngo ko n'akangu bita Rugema nawe byamucanze, Rugema yagize ubwoba. Ese noneho biraza kuba byagira bite, ko ibya Rugema bigiye kuba byarangira, ndetse Rugema ibyo ari kwigira byose, ndetse n'ibyo ari kwikina byose bigiye kuba byamurangira? Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade babashije kuba bakora agake, ndetse Emile na Kamarade babashije kuba bagira gutyo ubundi bagatungurana cyane, dore ko benshi mwishimiye uburyo Emile na Kamarade agashe babashije kuba bakora Rugema ndetse na Fabiola kabashije kuba kabashimisha, ndetse benshi amakomeje kugenda mwandika muri comment muvuga ati: "Emile twakwishimiye, Emile na Kamarade twabashimiye ibintu mwakoze ibintu by'ubugabo, ndetse mweretse Rugema yuko nta mikino, ndetse mwabashije kuba mwaha Rugema isomo rikomeye cyane." Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kanga navuga ko bita Rugema nawe agiye kuba yakwihora, ko navuga ko Rugema nawe apanze kujya kwihora. Noneho biraza kuba byagenda bite? Nawe ufite amatsiko menshi, nawe ukomeje kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa angiye kuba nakumara amatsiko, kandi ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakora icyo byose. Niba ugeze ahangaha bwa mbere, nyaboneka nta kindi kintu usabwa, ni ugukanda subscribe, ubundi ukajya no muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Cyusa, cyangwa ukagira igitekerezo cyawe utanga, kubera ko igitekerezo cyanyu kiradufasha cyane, kandi igitekerezo cyanyu ni nk'ubu ukomeye cyane kuri twebwe. Nyaboneka rero ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubasha kuba wagira gutyo ukabwira Cyusa, ndetse Cyusa akabasha kuba yahinduka, kuko ibintu Cyusa ari gukora ngira ngo benshi muri kubona ko atari byo, ndetse benshi muri kubabazwa n'imyitwarire ya Cyusa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kangana avuga ko bita Iribagiza agiye kuba yabona umutundi, Iribagiza abashe kuba yahumuka. Ese noneho Cyusa azabigenza gute? Cyusa azabasha kuba yasaba imbabazi Iribagiza? Dore ko mwabonye kanga bita Iribagiza yabwiye Cyusa ati: "Ibintu urimo ntabwo ubizi, ushobora kuba uri kwishora mu bintu utabizi, ndetse ushobora kuba uri kwinjira Satani utabizi." Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kwanga nabwo ko bita Iribagiza ari guca mu bintu bitoroshye, ndetse Iribagiza akomeje kuba yababazwa n'uburyo Cyusa ari kwitwara imbere, cyane yuko kwanga navuga ko Cyusa ibintu ari gukora atari byo, ndetse benshi mukomeje kubabazwa n'ukuntu Cyusa ari kugenda yitwara imbere y'Iribagiza, cyane yuko kwanga Cyusa ubundi yakabaye yagira gutya akereka Iribagiza akamukorera, ndetse Cyusa yakabaye ari kwita kuri Iribagiza nk'uko Cyusa yabisezeranyije Iribagiza umunsi Iribagiza ahuma. Agira murabizi ko ngo uwita Cyusa yafashe akaboko akabwira Iribagiza ati: "Ndagukunda kandi nzakubera amaso, ntuzagire ikibazo kubera ko utareba, njyewe ndareba, nzabasha kuba nakubera amaso, ndetse aho utazagera nzahakugerera." Ese noneho bizagenda gute? Kanga bita Cyusa akomeje kugenda ahinduka cyane, ndetse Cyusa akomeje kuba yagira imyitwarire idasanzwe. Mbere yuko nkomeza nkubwira agashya kabashije kuba kagaragara muri ino filimi zirimo, ndetse mbasha no kuba nakubwira ibintu byabashije kuba byaba kuri are, ndagira ngo umanze urebe aka gaciro, ubundi tugaruke tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Okay, yes, ngayo nguko, ni agafilime keza cyane kagiye gutangira gucina mu minsi mike cyane. Nyaboneka rero nawe nyarukira ubashe kuba wakanda kuri subscribe kugira ngo umunsi yatangiye gusohoka uzabashe kuba wayibona kandi uzayibone mu wa mbere. Ndetse ni filime nziza cyane, ndetse igiye gutangira gucina mu minsi mike cyane. Nkomeje kubona kango bita Rugemwa byamucanze, ndetse Rugemwa afite ubwoba, ndetse Rugemwa ubonye kanga abana bamuhaye isomo rikomeye cyane. Emile na Kamarade nta bintu by'imikino, ndetse Emile na Kamarade babashije kwereka Rugemwa yuko ukunereka ukaguze nawe ntumunereka ngate yo kwikoreza akwita ikiburanyo. Rero uri kubona kangaha bamweretse yuko nta mikino, ndetse bamutunguye cyane, ndetse bakamwereka yuko ibyo yakoze byose agomba kuba yabyishyura, cyane yuko navuga ko Emile ndetse na Kamarade baje ahangaha kwa Rugemwa bafite gahunda yo kuba bakwica Rugemwa, kubera ko bavuze ati kuba Rugemwa yagira gutya akajya muri gereza, ubundi akaba yafungwa, akajya imitungo ya leta, ndetse akabasha no kuba yagira gutya akarya imisoro ya leta, akarya imisoro y'abaturage, ntabwo bihagije, Rugemwa akwiye kuba yafa. Ngira ngo nyiko abaje ahangaha kwa Rugemwa bafite gahunda yo kuba bagira gutya bakica Rugemwa, gusa bikarangira uwo bita Fabiola ameze nkaho atabaye, ndetse Fabiola kuba yaje byatumye Rugemwa batamwica. Yamwica. Ese noneho bigiye kugera gute? Emile na Kamadi bagiye kuba bakora iki? Ko twabonye kango bita Emile yabashije kuba yagira gutyo ubundi agacikana Anita, bigiye kuba byagenda bite? Ese ko tumajije kumva yuko aravugiye kuri telefone ari kuvugana na Fabiola, akamubwira yuko ari kwa muganga, ndetse Emile na Kamadi nabo bamugize ubundi bakamukorera agashya, biraza kuba byagira bite? Kangano no mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yaryo, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa cyane n'ibintu mugiye kubonamo, dore ko ino filime yacu igiye gutangira kubagaragazamo udushya twinshi, ndetse abenshi mugiye kuba mwatungwa cyane n'ibintu mugiye kuba mwabonamo. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byaryo noneho ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, dore ko kuri benshi muhora mwifuza ati: "Dushaka kugira ngo tubone ino filime yageze ku musozi, dushaka kugira ngo tubone ino filime irangira, ndetse tubashe kuba twashira amatsiko." Mugiye kubona yuko ahangaha ibyo benshi mwifuzaga, ndetse ibyo benshi mushaka kugira ngo mubone, ndetse ibyo benshi mutegereje muri benshi, akaba ariyo mpamvu mukomeje kugenda muyireba, mugiye gutangira kubibona muri episode zigiye kuza. Mugiye gutangira kubona yuko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse benshi mugiye gutungwa cyane n'ibintu mugiye kuba mwabona muri ino filime ziri umusaraba. Nyamuneka rero nta kindi kintu ngusaba, ngewe tugiye kuba twakwigana, ndetse tubashe no kuba twarebera hamwe, ndetse mbashe no kuba nababwira ibibasha kuba byabera muri ino filime igihe bari kuyikina. Ngewe nta kindi kintu ngusaba, ni ikintu kimwe gusa: nyabuneka gerageza urebe aho hasi ahantu handitse ijambo "subscribe", ubundi ukandeho. Nurangiza ugere muri comment, ubashe kuba wagira ijambo rimwe utubwira kugira ngo utwereke yuko udukunda cyane kandi uri kumwe natwe 5 kuri 5, kandi wifuza kumenya ibigiye kuba byakora ibyo byose, kandi ukomeje kudukurikirana kubera ko ukunda ino filime nziza n'umusaraba, kuko ndabizi yuko ari benshi muba mufite amatsiko, ndetse ari benshi muba mushaka kugira mubone ibigiye kuba byakora, ndetse ari benshi muba mwasigaye muvuga ati: "Ese bigiye kugenda gute? Ese ko twabonye ko Cyusa amajije kuzana inshoreke, none biraza kuba byagera bite?" Kandi twamaze kubona kango bita Cyusa yari yamanje kubwira bagize ati: "Ibiri kubera aha byose, ndetse n'ibyo ndi kugukorera byose, uzagira undi muntu ubibwira, uzaramuka wibwiye umuryango wanjye, cyangwa ubibwire mama wanjye, cyangwa ubibwire Sylvie, njye nawe uzabona ngiye wa nyawe." Ese noneho biraza kuba byagera bite? Ganga navuga ko bita Iribagiza noneho agiye kuba yagira agahinda gakomeye cyane. Noneho navuga ko Iribagiza agiye kuba yagira agahinda gakabije, ndetse ibintu cyose ari gukora nawe atari byo, dore ko mwabo wagira ngo Cyusa baramuroze. Agira ngo sinzi niba mubona ko Cyusa ameze nk'aho bamuroze abagore. Ngira ngo namwe muri kugenda mubibona, amambere yateye inda Isimbi, wenda bimera nk'aho bibayeho nk'impanuka. Gusa muri kubona ko ari kamere ya Cyusa, ndetse muri kubona ko ari kamere isanzwe iri muri Cyusa yo kuba yakunda abagore benshi. Ese noneho bizagenda bite? Ko navuga ko ibintu Cyusa ari gukora atari byo, ndetse Cyusa ari guhemuka, ndetse no guhemukira Iribagiza nawe atisize, ari guhemukira n'umwana we. Dore ko navuga ko Iribagiza atwite umwana wa Cyusa. Rero kuba Iribagiza ari kugira gutya akababaza kuba Cyusa ari kugira gutya akababaza Iribagiza, navuga ko biba biri kugera no ku mwana uri mu nda, ndetse umwana uri mu nda nawe bishobora kuba byamugiraho ingaruka. Ese noneho ibintu Cyusa ari gukora ni ibiki? Ese kubera iki Cyusa ari kubabaza Iribagiza? Ese Cyusa ni iki Iribagiza yaba yarakoreye Cyusa ku buryo Cyusa agira gutya akababaza Iribagiza, ndetse by'aka kageni? Agira ngo bije kwanga wita Iribagiza abajije Cyusa ati: "Ese ni iki kiri gutuma unkorera ibi byose? Ni iki nagukoreye ngo mbashe kuba nagusaba imbabazi kugira ngo ukomeze kunkorera ibi ngibi kuri kumbabaza? Ndetse warampaye isezerano umbwira yuko uzambera amaso, cyangwa amagambo wambwiye washe warayibagiwe?" Agira ngo ngikango bita Iribagiza yari afite agahinda kenshi, ndetse Iribagiza yari yababaye cyane. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Ko mwabonye ko ahangaha ibintu bikomeje kugenda biryoha ku rundi ruhande, mwamajije kubona ko ahangaha ku rundi ruhande ibintu bimeze neza, ndetse bakomeje kugenda bishimira, bishimana, ndetse bakomeje kubona ko ibyishimo byari byabarenze hagati ya Sylvie ndetse na Ruragirwa, musaza wa Iribagiza. Agira ngo wabonaga yuko ahangaha bari bishimye, ndetse bari mu rukundo, ubona ko urukundo ruryoshye cyane, ubona ko bari kugenda babwirana utugambo twiza, abona yuko ari ibintu byiza cyane, ndetse benshi mwari muri guseka muvuga ati: "Mbega ibintu byiza, mbega ukuntu muberanye." Ndabizi ko benshi aribyo mwagendaga muvuga, ndetse benshi mwagendaga mubitekereza, ndetse benshi muri kubareba mwagendaga museka bitewe n'ukuntu bari kugenda bitwara. Ese noneho biraza kugenda gute, ko mubonye ko ahangaha ubita Sylvie abashe kuba yagira gutya akabasha kuba yaha imbabazi Kanyana? Dore ko mubonye ko ahangaha ubita Kanyana abashije kuba yaza gutya akabasuhuza, ubundi akabasaba imbabazi, ababwira ko yashatse kuba yabagira nabi, gusa aje kuba yasaba imbabazi. Ugahita ubona ko ahangaha Rurangirwa ndetse na Sylvie babashije kuba baba baha imbabazi Kanyana. Ese noneho izi mbabazi Kanyana asabye yaba zikuye ku mutima, ko twabonye ko ahangaha ubita Kanyana yari yaravuze ati: "Uko bizagenda kose, ibintu Sylvie ankoreye sinzigera mbyibagirwa, kandi Sylvie sinzigera mubabara, kandi nzabasha kuba natuba ibyo yankoreye byose abyishyure." Ese Kanyana kuba aje ahangaha akabasha kuba yasaba imbabazi, byaba ari ukugira ngo agerageze kwibagiza Sylvie yuko yamutwariye umugabo cyangwa yamutwariye umuhungu yakundaga, kugira ngo abashe kuba yabona uko abinjira, ubundi abashe kuba yabagirira nabi, ndetse abashe no kuba yabatandukanya cyane, yuko mwamajije kumva yuko ahangaha bita Sylvie, sorry, uwo bita Kanyana yabashije kuba yavuga ati: "Uko byagenda kose, Sylvie ibintu ankoreye sinzatuma abana na Rurangirwa." Ngira mwumvishe ko yagendaga abibwira mama ye, kandi mwabonaga yuko yabivugaga afite umujinya, ndetse anakomeje, ubona ko ibintu ari kuvuga ari sérieux cyane. Ese noneho ko abashije. Yabashije kuba yasaba imbabazi. Izi mbabazi zaba zivuye ku mutima we. Nawe ufite amatsiko menshi kandi ushobora kugira ngo urebe koko nimba izi mbabazi Kanyana abashije kuba yasaba koko nimba zisabye ari ibintu bimuvuyemo, cyangwa ari kugira ngo abashe kuba yabiyoberanya, ubundi abashe kuba yabinjira, ubundi abone ukuntu abatandukanya. Ese noneho bizagenda gute, ko benshi mufite amatsiko ndetse ko ari benshi bakomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, cyane ko mwamaze kubona kango bita Emile nawe yabashije kuba yatwara Anita? Ese noneho bizagenda gute, ko twamaze kubona kango bita Emile yagize gutya akaza ahangaha kwa Rugingo, ndetse akabasha kuba yagira gutya agafata Anita, ubundi akamutwara? Bizagenda bite noneho ahangaha, ko ibintu bigiye kuryoha, nuko navuga ko ahangaha ubita Ari noneho ko agiye kubara nk'umusazi, ko navuga ko ahangaha bita Ari bigiye kuba byamucanga, noneho ko navuga ko Ari ibyo yakoze byose ndetse n'ibyo ari byose akomeje kugenda akora byose bigiye kuba byarangira n'ubundi bidakunze, cyane ko navuga ko ahangaha bita Emile noneho agiye kuba yacikana Anita, kandi navuga ko uyu nguyu bita aratazigera amenya ahantu bagiye. Ese noneho bigiye kugira ngo navuga ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade ndetse n'umugore bagiye kuba bagira gutya bakimuka, ku buryo Are cyangwa undi wese atazigera amenya ahantu bagiye? Noneho biraza kuba byagenda bite? Ese nawe wishimiye yuko Anita ndetse na Emile bajya kwibanira ahantu kure cyane? Nushobora kuba wajya muri comment ukabasha kuba watubwira, kugira ngo tweke ko ukomeje kudukurikirana kandi wifuza kugira ngo umenye ukuri kose, ndetse ushobora kugira ngo ushire amatsiko kuri ibi byose biri kugenda bigaragara muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, dore ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse benshi mugiye kuba mwatungwa cyane n'ibintu bigiye gutangira kubona muri ino filimi Inzira y'Umusaraba, dore ko navuga ko udushya tugiye gutangira kugaragaramo kandi ibintu bigiye kuba byaryoha. Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Ese ko twamajije kubona kango bita Emile yamajije gucikana na Anita, bizamugwa amahoro, bizabagwa amahoro, bazabasha kuba bacika Are? Dore ko twabonye ko kango bita Are nawe ameze nk'umusazi, ndetse Are akunda Anita wagira ngo yararozwe. Ese noneho bizagenda gute? Bizarangira gute kangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane? Nyamuneka rero ndagira ngo tubashe kuba twakwigana, ndetse tubashe no kuba twagenda tuganira, kandi bari kuganira namwe ndagira ngo mujye mujya muri comment, ubundi mumbwire uko mubyumva, kugira ngo ndebe ko turi kumwe kandi turikomeje kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kuko abenshi muba mufite amatsiko, benshi muba muri kubaza ukuntu bigiye kugenda. Ahangaha ndakeka benshi musobanukirwa, ndetse benshi amatsiko agenda agabanyuka, kubera yuko ahangaha ndaza nkababwira buri kimwe cyose cyabashije kuba cyagaragaramo muri ino filime Inzira y'Umusaraba, cyane yuko akenshi ino filime Inzira y'Umusaraba iri gukinwa mba mpari ndi kureba ukuntu ibintu bimeze. Urumva rero nta na kimwe mba ntazi. Rero nyaboneka rero nawe ushobora kugira ngo uzajye udukurikirana, kandi buri video yose dushyizeho uzajye ubasha kuyibona. Icyo usabwa nta kindi, ni ukugerageza ukaba umwe mu banyamuryango bacu, ukanda kuri subscribe, kugira ngo tujye dukomeza kugenda twibana kandi tujye dukomeza kugenda tugana kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyamuneka ama minsi mike nagira nkubwire yuko angiye kuba nakwerekeza ahantu bakina ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko benshi mwibaza ahantu bayikina, ndetse benshi ama mufite amatsiko yo kugira ngo murebe ahantu ino filime Inzira y'Umusaraba ibasha kuba yakinirwa. Gusa ndagira ngo ubashe kuba waba umwe mu banyamuryango bacu, kugira ngo uzabashe kuba wahamenya, ndetse uzabashe kuba wagira byinshi umenya kuri aba bantu bakina ino filime Inzira y'Umusaraba, cyane yuko benshi mwagendaga mumbaza muvuga ati: "Ese Anita ndetse na Emile barakundana koko, cyangwa ni ibya filime, ko tubona yuko bari gukina ari ibintu babi barimo, atari ibintu bashakisha nk'imikino, ahubwo ari ibintu bibarimo gukundana? Ese n'ubusanzwe barakundana, ko dukunda kubona amaprank yabo, ubundi barakundana?" Ese ubundi byinshi mugenda mwibaza ndetse n'ibindi ntabashije kuba navuga, ndagira ngo ubashe kuba wakanda kuri iyo buto yanditseho subscribe aho hasi, kugira ngo umunsi twabasuye tukabasha kuba twabaganiza, nawe uzagira byinshi ubamenyeho, ndetse uzabasha no kumenya ukuri, ndetse uzabasha no kumenya niba koko bakundana cyangwa badakundana, ndetse uzabasha no kumenya impamvu ino filime yakinwe, uwayanditse, ndetse n'impamvu nyamukuru yatumye ino filime bayikina muri buno buryo, kuko nawe ugiye kuba wabona ko ibintu bigiye kuryoha, ndetse ugiye kuba wabona ko ahangaha bita Rugemwa nawe ibigiye kuba byarangira na ndetse Rugemwa agiye kuba yajyanwa mu rukiko, dore ko ari benshi mwifuza kubona Rugemwa afungwa, ndetse ari benshi mwifuza kubona Rugemwa ajyanwa muri gereza. Ese Rugemwa uri kumva akwiye kuba yajyanwa muri gereza, ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze? Ese niba wumva koko Rugemwa akwiye kuba yajyanwa muri gereza, urumva akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushobora kuba wajya muri comment ukabasha kuba watubwira, kugira ngo twereke ko nawe wifuza yuko Rugemwa ibyo byose byarangira kandi Rugemwa yajyanwa muri gereza, ubundi agahanirwa ibyaha byose yakoze, cyane ko mwabonye ko Rugemwa nta kiza ke, ndetse Rugemwa ari umugome mubi cyane, kandi Rugemwa nta gahunda afite yo kuba yakwihana ngo abashe kuba yareka ubugome. Aha dore ko mwamaze kumva ko Rugemwa yari ari gupanga kuba yashaka abicanyi, ubundi akajya gutwika inzu yo kwa Emile, kugira ngo babashe kuba bagira gutya Rugemwa abashe kuba yakwihora. Yumvaga yuko yatuma uriya mwicanyi, wundi akagenda agatwika inzu yo kwa Emile. Gusa mwabonye ko n'umwicanyi nawe yagize ubwo agatinya akimara kubona ibintu hanga bita Emile ndetse na Kamade babashije kuba bakorera Rugemwa, ndetse akimara no kumva ukuntu Fabiola bamugize, nawe yahise agira ubwoba, aravuga ati: "Abo bantu sinabitereza, abo bantu sinabishoramo, kuko abantu bakugize gutya kandi nawe ungana gutya ndabatinye cyane, kandi sinajyayo nyine, kuko kubera ko kujyayo njyenyine byaba bimeze nkaho ari ukwiyahura." Ese nawe ni kubibona, ubona kwishora kuri? Kuri Emi ndetse na Kamade byaba bimeze nko kwiyarura, dore ko navuga kango bita Fabiola we byamucenze, ndetse Fabiola bikamurenga, akabona yuko Emi ndetse na Kamade atari abantu, akavuga ati: "Aba ntabwo ari abantu, kuko abantu tema ntibapfe. Sinzi niba koko abo bantu babaho." Ese noneho biraza kuba byagenda bite, ko navuga ko Imana ikomeje kuba yashyigikira Emi ndetse na Anita, ndetse mwakomeje kubona ko Imana yagiye irinda Emi ndetse na Kamade? Niba ariko kumva yuko Imana yaragiye irinda Emi na Kamade, ukaba wumva yuko ari Imana yabikoze, ndagira ngo ubashe kuba wagira gutyo ukajya muri comment, ubundi ukandikamo "Amen, amen", kugira ngo twereke ko nawe wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izagomba gushyigikira Anita ndetse na Emile, ubundi bakibana ndetse bakibanira mu mahoro. Ese noneho biraza kuba byagira bite? Twikomereje, nkomeje kubona yuko ahangaha ibintu bikomeje kuba byahindura isura, kandi benshi mukomeje kugenda mugira amatsiko, mwibaza koko nimba umwana wa Isimbi azibwa cyangwa Imana izarinda umwana wa Isimbi. Gusa ndagira mbabwire ko ahangaha Isimbi agiye kuba yagira agahinda gakomeye cyane, ndetse Isimbi agiye kuba yarira bidasanzwe, dore ko navuga ko Isimbi agiye kuba yagira gutyo ubundi akabura umwana we. Ese noneho bizagenda gute Isimbi naramuka abuze umwana we? Bizagenda gute? Ese Isimbi nabura umwana we azabasha kuba yamubona? Dore ko yamaze kubona ko n'umugabo ngo ni shitani yamaze kuba yapanga kugira gutya akiba umwana wa Isimbi. Ese bizagenda gute? Ako mwamaze kubona ko uno mugore wabashe kuba wacumbikira Isimbi yabashe kuba yabwira Isimbi ati: "Ntukagire ahantu ujyana uno mwana, ahantu nk'aho ngaho ntukajyane umwana." Cyane yuko navuga ko impamvu uno mugore wagize gutya agafasha Isimbi ubundi akamucumbikira, ameze nk'aho ari gushaka kubwiriza Isimbi, kuramubwira turiya mugabo wanjye ntabwo ari umugabo mwiza, ntabwo akwifuriza icyiza, ntabwo umwana wamwifuriza icyiza, ashaka kuba yamwiba. Gusa akabura uko abimubwira kubera ko umugabo we yaramubujije, amubwira ati: "Nuramuka ubivuze nzakwiyicira, nawe nzakwica. Nuramuka umubwiye yuko nshaka kuba nagira gutya nkiba uriya mwana we, nawe nzakwica." Rero navuga ko uno mugore ari kugerageza kuba yarinda umwana wa Isimbi, gusa urumva ko ari ibintu bigoye cyane kuba yarinda umwana wa Isimbi. Gusa benshi kuba mukomeje kwibaza muvuga ati: "Ese umwana wa Isimbi bizagenda gute? Ese ko twamaze kubona ko shitani akomeje gupanga kugira gutya agatwara umwana wa Isimbi, ubundi akajya kuba yamugurisha hanze?" Cyane yuko mwamaze kumva ko uno mugabo ni shitani, akora human traffic, human traffic, sorry, akora human traffic yo kuba yacuruza abantu abana batoya b'impinja. Umva ko rero atari ibintu byiza cyane, ndetse ari ibintu bibi cyane akomeje kuba yakora, ndetse bishobora kuba byateza ikibazo ku mwana w'isimbi, umwana w'isimbi nawe akabasha kuba yakwiga, cyane yuko mwamaze kumva yuko yamaze gupanga kumwiba. Ese bizagenda gute? Umwana w'isimbi azabasha kuba yakwibwa? Urumva ko noneho aha ngaha ibintu bikomeje kuba byajya, kandi benshi mugiye kuba mwabonamo udushya tugiye kuza dutandukanye muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko aha ngaha hari ibintu bigiye kuba byaryohera. Nyaboneka rero, mbere yuko nsoza, nagira manze nkwisabira akantu gatoya cyane. Nyaboneka, nimba koko nawe ukunda ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi ukaba ukomeje kugenda ushaka kugira ngo umenye ikigiye kuba cyakora icyo cyose, kandi ukaba wifuza kugira ngo ujye ubana natwe, tubashe kuba twakubwira buri kimwe cyose, kandi tubashe kuba twazanga ngo tuganire, nta kindi kintu ngusaba, ni ikintu kimwe gusa. Nyaboneka, ni ukugerageza ukareba kuri iyo buto iri aho hasi "subscribe", ubundi ukayikandaho, ubundi ibintu bikakomeza kugenda bigenda neza, kandi nanjye nkakomeza kugenda mbashimira cyane, kuko abagenda bakanda subscribe ndabashimiye, ndetse n'abatari bayikanda mugerageze muyikande kugira ngo tujye dukomeza kubana, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba, tumenya n'amateka y'ibigiye kuba byakora ibyo, ndetse tumenya n'impamvu ino filime ibasha kuba yakinwa. Mbabwira ati ndabakunda cyane kandi mbaza ku mutima. Ciao ciao.